Kiganza. I don't want peace. I want problems always. Ubundi wacana kugira ngo hamagare ntiwitaba mbesire we. Ntabwo nakumvaga. Ntabwo uvuga sijye navuga, ntabwo ari kumva musevire we. Kandi musigaye munsuzugura mwabyana. Ase ubu waba uri mu gikari ukumva? Utumva sinawabuzwa n'iki? Ntabwo nakumvise. Ubu sinafashe mikoro ntabwo wari kumva ahantu hose hose. Kurushaho. Mana yanjye, usibye kuti wacana we. Umva rero wa musevire we, ukuntu bimeze, hagiye kuza hano iki umushyitsi. Uraba uri hehe? Nyumbani. Rimwe kare bwo wagiye. Imbere nta kindi kintu ngubwira. Gira vuba, gira vuba ugende, sinabikubwiye kuva kare man. Sawa. Ako se wacana we, ubundi wowe kuki tuba hasi? Ubundi urabona ngo nuko tureshya. Ase noneho televiziyo yabaye iki? Arayishe ase yangu mana yanjye, sinzi ngo indi televiziyo koko kagira imana ngaho ndebere koko, kandi ikiya cyana ngo ni ganza se ya matwi nzayakoramo. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not? Kandi uje umwana kubera kwa museveni narakubwiye ngo ikubundi nyuma mpamagaye kuri telefone toka. Ibyo niba byo byawe rero ntabwo biragira ute, ntabwo ibyo biravamo Niba tuje gupanga imishinga. Wewe ibyo by'imishinga uri kuza iwanjye ugakomanza ukagira ute, njye ntabwo mbyemera iyo mishinga yawe se. Kandi niyihe wowe kandi? Nese boss, Iki? nta kuntu buriya twakora nk'imishinga yo korora inkwavu ra? Ngo si ngaho nguzana amafaranga rero tugiye ukuntu bitabigenza neza. Cyangwa tugakora imishinga yo kwambura abantu. Ariko nakeka mwereke boro nzima kwambura abantu ibyo ntacyo byatumarira. Dore nkwereke, dore nkwereke. Uretse icyo mfa n'abantu bagasuku ni mwebwe mutagira iki umuco na discipline n'ikinyabupfura. Muri ikintu kizima rero hano mu Rwanda kangwereke ukuntu bigenza, sibyo? Niba uri ukiri muto ukaba ukiri urubyiruko, urumva amahirwe yo gukira agize ute arahari kandi ni menshi ukuntu bimeze. Ariko wowe ndumva uri kwirukanka cyane nk'iterambere. Oya. Twagenda gake. Umva yewe, aho gukuza ubwenge usigaye ukuza iki? Uzi ko iyo ubaye umukire cyane bakuroga? Nyine njyewe bararanduze, niyo mpamvu ubona ntabwo nubatse inzu nziza, ariko nshaka kugira ute kubaka etaje. Umva rero ukuntu bimeze, wacyanawe wowe ngiye kuguhereza amafaranga 150,000,000, urumva wowe ushakisha ahantu heza heza, urumva umuntu yagura. Wewe ibindi ntubivuge, wewe mbwira ngo amafaranga 150 miliyoni. 150,000,000 nayo ngayo rero. Oya, nese nta kuntu wakongera nka 5 nkajya neka akamoto cy'akagare? Ibyo njye ntabwo bindeba, sibyo? Okay, Kuko sawa, nakubona. icyo turi kurwana nacyo ni ikintu gatubone, urumva icyo tugiye cyose dukora kidufasha mu iterambere ry'uyu munsi. Challenge. Challenge kabisa. Innovation. Wana, korora fresh. ingurube. Iki ingurube uri haje mwana? Ariko buriya ari ukuntu njya mbyibagirwa. Ingurube uri haje ntabwo ugize ute, ntabwo bigeze. None se wa mwana wawe ngo ni icya Christian cya cyana kirasuzugura, buriya ejo bundi cyaciyeho cyaciyeho. Kitenge. Wamutije imodoka, wamutije imodoka. Imodoka nayimuhaye ijya, ahubwo naramwirukanye, sibyo? Christian yabaye mbwa, ndi kumwe na Ganza nawe ngiye kumwirukana ejo bundi. Cya Christian cyaciyeho kiri muri ngo tayari. Asigaye abikora. Yarapfuye da. Ibyo byo niba asigaye anywa itabi byo rwose pe naramwirukanye, azibera igihombora. Ase sha, bundi. urabizi neza yuko ikintu cyitwa kunywa itabi Ni bibi. ibiyobyabwenge ni ntabwo ari bibi. byiza, niyo mpamvu ndi kubwira ngo Njye nibyo nkubwira dushake ati- business tugire ute dukora. Buriya njyewe buriya mfite agacano kari ku isoko, nako karimo karagenda kazamuka gake gake. Agacano kagitwa ngo iki? Bakita ka Gasuku Comedy. Gasuku Comedy. Nashyizeho izina ryanjye n'ubundi nise Gasuku. You think say Kajyaho they ka wise? comedy nyine. Njye nsigaye ndi kubona muri iyi minsi se mwana. Wabonye ukuntu iri gutrendinga? Ihagaze neza Iri cyane. gutrendinga. Ahubwo byagira Yes, n'abana. iri gutrendinga no gutrendinga, gufrendinga. Iki ngo ni Training. Training bavuga ateni cyangwa se nyine iri famous iri kwamamara cyane. Tuduruwa. Yes, iri kuba find cyane. Ni ukuvuga ngo iyo yahawe ishobora kuzagera hanze cyane, hano hose hose hose. Iyo yago komane. Mu Burayi hehe hose. Ahubwo wewe buriya wankaniye sabo, wankaniye subscribe. Mana yanjye, ngeze ngo iki nabonye ejo ndabikora. Wakoze share, uraba utazasharinga wa mwana wawe ngo ni Christian akazaza kumvangira ibintu. Kiriya sinabikora, ahubwo mfite Ganza hano nawe afite ikintu bita iki amateka atoroshye cyane, atoroshye. Ganza buriya nawe rero uzamugire. Ganza nawe nshaka kuzagira ute, nzashakisha ukuntu mumuhereza. Aka gatebe ni keza, buriya ushobora gusangana na karashi. Aya hangaha. We have this. Uriba se? Oya, kurasa no kwiba ni ibintu bibiri ariko. Nope. Kose gute? Nibura nakarashisha ingumi uriya mwana wawe rero ntuzatume rero aba imbwa n'imbwakazi, atazashaka imbwakazi. Oya, ni ukugira ute, ni Ariko ukubihindura. buriya abaye imbwa nta kuntu buriya nyine imbwa buriya iba yabyaye imbwa. Uvuze? Oya, ntabwo ari nyine nashaka kubyerura ariko ntabwo. Umva rero ko bimeze. Nabyeguye, ntabwo Njye nabyeruye. sinishimiye n'abantu nkamwe, sibyo? Bwirute bwo kuvuga nta kinyabupfura bakiragamo mu magambo gabo. Komeze wowe, mbwira aha ngaha. Ntabwo tuza Mbwira aha, that is true. Ah, so that rero twagiye mu mishinga. I'm not say again. That is true. You go. You move here. I don't want you see you again. I don't want to see you again. Remove. In my eyes. Remove. I don't want to see you. Reka. You can go. Ntabwo mvuze ngo ubwiye se. I Uhita ugenda. Twagiye. Rimwe, ubumbye amaso, ntari bitaje ngiye. kabiri. Akoze rimwe, kabiri, gatatu. 1, 2, 3, 4, 6. Gwenzere ko wagiye kandi. Alhamdulillah rabbil alamin. Mbese hano none ugiye kano kanya. Yambwira gitwaye kikomere kuri we. Nta kibazo, ubwo unyirukanye aka kameza n'agatwe kazavamo nka 5 salari binirira.